Neza, ndabashuhuje cyane nanone. Ni umuhungu wanjye Vincent Mukama, n'ubundi mbagarutse live. Mbanje kubashimira cyane cyane abantu tumaze iminsi tubana, twatangiye ku munsi w'ejo, ariko hari abantu baba bahise bakora umuti: like, view, comment, share. Abantu baba bakoze subscribe ni abantu b'abagabo cyane, ndabashimiye kandi Imana ikomeze kubaha umugisha. Kugira ngo dukomeze kugendana neza rero, ejo twari twize ukuntu umuntu ukuntu wahidinga umuntu, noneho wamara kumuhidinga ukachatinga nawe biciye ku rundi ruhande, umuntu wese atabasha kubibona. Ariko noneho ndagira ngo nkwereke ukuntu ushobora kureba abo bantu wahidinze ahantu bari. Ngira ngo urimo kureba kuri kino gice cya WhatsApp turi gukoresha, hejuru ijambo rya mbere ribanza ni GB WhatsApp. Utiriwe ujya kure rero, ujya muri byinshi, ririya jambo rikoreho. Ukimara kurikora bahita bakwereka password uba warasettinze cyangwa se PIN, ukayishyiramo igizwe n'imibare 4. Tayari ba bantu bawe utangira kugira ute? Kubabona. Icyo ni kimwe. Ushaka kugira ute? Guhindura password. Ngira ngo murabibonye, ureba kano gafunguzo cyangwa se ikimenyetso cy'agafunguzo gihari hano hejuru, ukagikoraho. Wamara kugikoraho ugakoresha pattern, password cyangwa fingerprint bitewe na telefone uri gukoresha. Njyewe nsanzwe nkoresha PIN cyangwa ngakoresha fingerprint, ariko ndagira ngo mbereke ko na pattern yakora. Shyiremo yange iri visible, ntabwo wayibona, iyanjye iri invisible, sorry. Ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo tayari ba bantu baba barimo hano. Noneho kugira ngo bakuremo rero, cyane cyane iyo ushaka kubakuriramo rimwe, byose ni kimwe. Wowe icyo ukora, uraza hano ugaselectinga kuri umwe, ugakora hano hejuru, ugakora kuri select all, wamara guselectinga bose ugahita ufata hahandi nanone ukongera ukahakora, ugahita ukora unhide chat direct, bihita byikora, ugahita ushyiramo ya password wakoresheje cyangwa pattern. Urabona ko nta n'umwe uhasigaye. Tayari isomo ry'uyu munsi tukaba turarikubise. Ubaye utari kubibona neza, wakongera ukabyandika muri comment tukagusubiriramo, nta kibazo. Kandi ndabashimiye cyane kubw'intambwe twateye nyuma y'umunsi umwe. Ndashaka ko abasubscriber bazamuka, tukagenda tuzamura ikintu bita channel ya YouTube yacu. Ni ukuvuga ngo ndabashimiye cyane abantu babikoze cyane cyane, ariko Imana ikomeze kubaha umugisha, Imana ikomeze kubaha umugisha ndetse no kubagenderera. Ndabashimiye cyane rero, ndakeka isomo ry'uyu munsi.